Mwiriwe, ni MK ubari imbere. Nk'uko mubibona, ntabwo turi imbere yanyu twishimye nk'uko twavuga twishimye mbere. Haje kubaho ikibazo kuri YouTube, video zacu ndende zari ziriho zirasibama mu buryo natwe tutazi, gusa turacyari kubikurikirana kugira ngo tumenye ikibazo cyabayeho. Mwiriwe neza, bayita Dribble, nk'ibisanzwe mumbona muri comedy za MK Nkundabera. Natwe byaradutunguye cyane kuko ejo twe tugiye kwa uploadinga video, dusanga video zacu ndende twagiye dukina zavuyeho mu buryo natwe tutazi, byaducanze muri make. Ariko gusa hari izo dufite kuri disk tugiye kuzajya bite tuzishyiraho, nimuhumure muzazibona mu gihe gitoya cyane. Bakunzi bacu, muri aho, twagira ngo tubashimire kubw'ukuntu mwitanze mukatureba, mukadusubscribinga, turabibashimira. Ariko habaye ikibazo gikomeye cyane ku buryo natwe tutazi ibyo twakoraga dushyizemo imbaraga, ariko haza kubaho ikibazo gikomeye cy'uko twabura video zacu. Tuzongera dukore cyane, namwe mushyiremo imbaraga, musubire kuri channel yacu ya MK Nkundabera, kandi turabakunda cyane. Mwarakoze kwitanga kandi muzongere mwitange, turabashimira abakunzi bacu. Okay. Hagati aho rero, nk'uko Drip yabivuze, video zacu twari twaragiye tuzibika ahantu kuri disk, rero tukaba tugiye kongera tukazauploadinga bundi bushya, nubwo wenda views twari dufite zitazahita zigaruka, ariko twizeye ko muzazireba zikongera zikagaruka n'ubundi. Ariko tuzajya tugenda tubavangiramo n'izindi nshya kugira ngo mutazajya mukomeza mubona izo mwarebye. Hazajya hajyaho iyari isanzwe iriho, hongera hajyaho n'iyindi nshya, ibintu bikomeze kugenda neza. Murakoze. Hagati aho ntimugire ikibazo, comedy zanyu rwose ntaho tugiye, hari izindi nshyashya tubafitiye nziza cyane zishekeje. Gusa nubwo biragoye cyane, ariko gusa izo tuzashyiraho twauploadinga, tuzajya dushyiraho n'inshyashya nk'uko MK bivuze. Gusa mufite amatsiko yo kureba nyine comedy zacu nshyashya dufite, rwose muzadukurikirane cyane. Hari comedy nshyashya dufite tugiye kwauploadinga izabanezeza cyane, ntimuzacike intege. Tukiri aho ngaho, dore ikindi twabasaba: nimba hari ikibazo ufite kuri video zacu, jya muri comment utubwire ikibazo wahuye nacyo muri comedy zacu, icyo watunenzeho cyangwa icyo wadukundiye mu byo twatangiye, bitewe n'ibibazo twagiye duhura nabyo mu byo twakoze, maze ubundi utubwire ukuntu twakiyongeraho cyangwa twaba tubitekerezaho, tukareba ukuntu twabazanira utundi dushya dushyashya, noneho mukatuheza n'ibitekerezo by'ukuntu twazajya dukoramo. Okay. Nk'uko bamaze kubivuga rero, mwakomeza gukanda subscribe muri benshi, kuko ibyiza biri imbere, ibyo tubateganyirije imbere nibyo byiza kurusha ibyahise, kandi tugiye gukomeza no tubatamo video nyinshi kandi nziza. Murakoze.